bangiritse gute bamwe nyine bari bamwe bavaga maraso nyine ubona ibyo kuva ibintu nyine nibari ubwonko sinzi gusa twabajyanye muhera mu bitaro hano hepfo hano kandi umuntu araje urumva arakubije umuntu uje gutabara umuntu mugenzi wawe hano barabana bagaho nabagome urumva hano bwo nabagome urumva ntaga bashimwe nyine uva mu mugirwa hagati umanuka werekeza azwe mu Kiyovu iyo urebye mu kuboko kwa iko umuso ubona inyubako irimo yubakwa yitwa Greenland munsi y'inyubako harimo harasizwamo ikindi kibanza kigiye kubakwamo indi nzu usihuye n'inyubako yayo iri hejuru hanga bari barimo basezereza ikibanza bamwe mu bayedi bari barimo bafasha imashini gusiza ikibanza baje kubwirwa n'umukingo wari uri hejuru yabo ugwira abagera kuri batanu gusa batatu bahita basiga ubuzima nk'uko bamwe mu baturage baganiriye na BTN TV baje gutabara mu gihe ibi byago byari bikimara kuba babigarukagaho ngiye narindi hejuru muri etaje ngiye kumva numva baravuze ngo mumanuke mutabare turaje dusanga itaka ryamuguyeho cyabaguyeho tubashe kuvana mu umwe rwose bari batanu abamo babiri hapfa batatu hapfa abantu batatu hari haguyemo bangahe hari harimo abantu batanu baguyemo ari batanu hapfa batatu uwo mwanya undi avamo ari muzima barimo harimo uwapimaga abandi bagenda bacukura bagenda bamwe bakura mitaka bagiyego bagenda bakura mitaka barishyira mu kira mu mashini mashini najyo irizamura irishyira hejuru ubwo ngewe nahaje nsanga abapfu abantu bakuyemo bari batatu bari babiri naje nsanga bari gukuramo uwa kane bamutaburuye bamukuramo agihumeka kagakeya akubona yapfuye ngiye nkora amazi n'amashanyarazi hano ruguru hano ku ino nzu nyine baturi gukora bari bari gucukura hano nyine basize kino kibanza gishyashya bari gucukura nyine hano bari bari gusesereza nyine barasesereza bari gupima bashinga ikimambo bohereza nyine abakozi ngo nyine bagende nyine bashyire irarate ngo bapime bari gucukura imashini iriya mashini ikazajya isesereza bo baboherezamo baboherejemo nyine bashishereje cyane kirariduka turi hera hejuru kumva baraduhuruje turi gukora amazi baraduhuruza ngo nituze tuje nyine tubona barimo hariya hasi nyine bakaza basiza bakuraho turabafata twamanuka nari hepfo nyine bangiritse nyine byarangiye bangiritse gute bamwe nyine bari bamwe bavaga amaraso nyine ubona ibyo kuva ibintu nyine nibari ubwonko sinzi gusa twabajyanye muhera mu bitaro hano hepfo gusa bamwe mu bakozi bafite imirimo itandukanye kuri iyi nzu ya Greenland Plaza bavuga ko aba bashinwa babakoresha bakomeza kugenda babatsikamira ngo dore ko nubwo bagenzi babo bagiraga ibibazo bajya kubatabara ngo aba bashinwa babujije kujya kubatabara ahubwo ngo bagakomeza akazi nk'aho nta cyabaye turi abantu kandi abo twahoranye abenshi tuba tuzanye ariko bisanzwe gutya nyine urumva bamwe twirwanye hariya ku muhanda urumva tuganira nyine bisanzwe urumva nyine ukajya kubona ukabona umuntu araje urumva arakubije umuntu uje gutabara umuntu mugenzi wawe hano barimo bagaho n'abagome urumva hano bagaho n'abagome urumva Mukandori Garase ni umunyamabanga nshingwabikorwa w'umurenge wa Muhima kuri mikoro za BTN TV nawe yahamije iby'aya makuru ariko avuga ko iyi mpanuka yatewe n'uko uyu mukingo bari barimo basiza munsi yawo ngo wari waranyweye amazi ngo bitewe n'uko imvura imaze iminsi igwa ingenzi yayo rero barimo kubaka aho rero amakuru dushoboye gukurikirana n'uko muri uku kurevoringa ikibanza cyangwa se kuringaniza ikibanza wari ufite imashini yanyuragamo arivoringa hanyuma ab'amaboko bariya basanzwe ndo twafita ngo ni abayede bagasubira inyuma baringaniza bisanzwe nibwo rero muri batandatu bari barimo batatu aho bari begereye umukingo neza hagati no hagati aho bari bamaze gucukura itaka ryahise ribagwira ribwira abo batatu uwo hirya wari umeze nka fowamani cyangwa nka kapita wabo we ikigaragara tubona yenda cyatumye arokoka ni uko yaguye ababibonye batubwiraga ko we yaguye asa nk'ugaramye gutya ariko abandi
byabagwiriye kuko bari bunamyemo barimo kurenganiza itaka bari bunamye ubwo munyamakuru wa BTN TV yakubukaga ha imodoka itwara imirambo yari maze kugera habereye ibi byago mu gihe byari biteganyijwe ko imirambo y'abanyakwigendera ijyanwa mu bitaro bya Kakiro kugira ngo iyi mirambo y'abanyakwigendera ikorerwe isuzumwe ngende Jeremy Iradukunda iyi ni BTN TV mu mujyi wa Kigali bamfashe banyu bakiri inzu yanguyeho ntabwo mfite umuntu wamfasha habe none mukandikize Epiphanie umuturage utishoboye utuye mu kagari k'urugarama mu murenge wa Gahini ho mu kagari ka Kayonza aratabaza ngo abi yasanirwa inzu ye ngo dore ko ibyo yari yakorewe mbere bisa nko kumukinga ibikarito mu maso nkuko abivuga ikibazo inzu yanguyeho bohereje umuntu avuye ku rwego rw'igihugu Kayonza aravuga ati nibo banyuhereje kureba inzu yawe amaze kuza yansanze hangaha ndambwa ati ni wowe ntinigewe areba inzu avuga ati bazayikusanira ubwo mudugudu wavuyeho yohereza umuntu azana igishonyi ngira ntende bagiye kunyubakira igishonyi bagiteyeho cyonyine n'ubu ndahakwereka inzu yaraguye nta kindi kintu bankoreye abe na kimwe mwabaza nti saka karengane ndenganira abantu n'agaki kandi nabandi yindukiye barabubakira umwe w'abaturanyi b'uyu mukecuru ngo ubwo yajyaga kugama aha ngo byasaga nko guhungira ubwayi mu kigunda areba inzu kwimeze inyuma re yaraguye uhageze nabwo wabibona aya mabatarava iyo uje kumusura usanga ari mu kunyagirwa usanga ari mu kunyagirwa inzu yahindutse ikiziba rwose urabona nta haba afite ahagaze usanga ahagaze mu nzu yikinza hano nigeze kuhugama na imvura yaraguye ndaza ndahirukira ngo nje kugama mpageze nsanga nkungiye ubwayi muntuza kigunda nsanga nyagirwa kandi naje kugama urumva ko ari ikibazo gikuru bamufasha bakamwubakira pe nawe akagira akazu gasa neza nk'akabandi uyu mukecuru Epiphanie akomeza asaba inzego z'ubuyobozi ko yasanirwa mu maguru mashya ngo nk'uko yari yabisezeranijwe iyi nzu itaramugwira ingaruka mfite nuko ntafite ahumba ubu se John Hirima nzajya he kureba ntishoboye de numviye guca gacuru kujya mbona ikindamutse ikifuze nuko leta yamfashe ikanyubakira nkajya mu iterambere nk'abandi kuba nkishoboye kuba nikokora nkahingira gacuru ntabwo nebaza leta ariko bankuye kuri iyi nzu nawe ureba reka nkwereke naho yaguye uharebe ku murongo wa telefone kuri zimbogamizi uyu mukecuru agaragaza Murekezi Claude umunyamabanga nshingwabikorwa w'umurenge wa Gahini avuga ko iki kibazo bagiye kugikurikirana uyu mukecuru abi yafashwa iyo ni gahunda rwose nziza cyane wa mukecuru guramu myirondo yo mwanya n'umudugu udaherereyemo ikintu cyo gukura abantu manegeka cyangwa se bavana mu mazu atajyanye n'icyerekezo niyo gahunda turimo hari ibikorwa cyitwa Human Security Issues tumaze n'imyaka myinshi kandi tukomeje gukora kandi hafi mirongo inani ku ijana y'ibyo bikorwa n'imiganda ni byiza cyane no kuba afite n'intambwe yateye bakaba afite n'icyo yakozeho rwose uwo muganda tuzawumuha ndetse n'indi nkunga ishoboka kugira ngo iyo nzu ijyane n'igihe tugezemo kijyanye n'uko uyirere uko umuntu yayibamo tuzayimufashamo ikindi n'uko iyi gahunda dukomeje ndetse muri ibihe tumazemo iminsi by'imvura haragenda havuka izoka z'amazu yari asanzwe ari mazu ugasanga wenda imvura iteje ikibazo ibibazo turabyakira umunsi ku wundi kandi uwo mukecuru niba kuko hari icyo yakoze tugomba kumwunganira umuganda rero tuzawumuha rwose nta kibazo gihari uyu muyobozi w'umurenge wa Gahini yakomeje avuga ko hari urubyiruko ruri ku rugerero n'urw'abakoranabushake ngo izindi imbaraga ngo nk'isakaro n'ibindi ubuyobozi bukaba buzabigiramo uruhare Javier Kamanzi BTN TV mu karere ka Kayonza mu burasirazuba bw'u Rwanda bamuhana kuko nta mubyeyi ukwiye kwijishura umwana ngo amute gutyo gusa umwana utaramenya no kurya inzara ntago ari rusange hano kandi inzara yabiriwe mu nzu honyine gatuma agenda kubera impamvu ze tutaramenya aya makuru y'umubyeyi wahisemo kwijishura umwana akamusiga mu nzu y'ishamburete yarasanzwe akodesha iherereye mu mudugudu wa Kabizoza mu kagari ka Nyakabungo mu murenge wa Jari yamenyekanye mu gitondo cyo kuri uyu wa mbere ngaho uyu Umuhoza Josiane yabanje kwandikira mutwara Sibo message amumenyesha ko umwana yabyaye waburaga igihe kingana n'icyumweru kimwe ngo yuzuze ukwezi asize amutaye mu ishamburete yabagamo ngo ubundi agazi ngo twangushye akigendera
ibi nibyo byatumye mutwara Sibo ahamagara umunyabuzima, umunyabuzima nawe ngajya kureba iby'uru ruhinja. Dore kubwo twahageraga twasanze ngavuye kumuha amata no kumwoza akadutekerereza uko yamenye iby'aya makuru. Umujyanama w'ubuzima muno mudugudu aba namenye amakuru mu gitondo saa moya mpamagawe na mudugudu, umuyobozi w'umudugudu akaba yamenyesheje amakuru ambwira ati ku Isibo ya kabiri ku rugo rwa Habyarimana Naftali hari umubyeyi wataye umwana ati amakuru wamenye none nago nayamenye. Nyuma ubwo buryo naje kureba naza nsanga kanda kari mu nzu nsanga karasinziriye nkakubita agashyimbo nani muzima, hanyuma umwana ndamufata njya kumukarabya muhana amata. Nyuma ubwo buryo ubona umwana ateye no kurira yahoze arira. Nta kintu kigomba gukorwa se gushakishwa cyane ko na mudugudu yambwiye ko bagiye gushaka imyirondoro ye na papa we ko twatumuzi nubwo yaramutaye ariko babanaga nyine yamufashaga bisanzwe. Kuko nanjye neje ubundi ntibatanyoreye isukari ampaye ayisabune, ntabwo nzi ikintu cyatumye Josiane kabisa yijishura umwana we na papa we. Yego, byambabaje cyane, byambabaje cyane. Ntabwo ari ngombwa nimba niyo mubyeyi wabyara n'umwana iyo umugabo atakwakirira umugabo atakwemerera umwana we mubyeyi mufate kuko niyo nyungu bikuvuyemo. Ni amakuru yashenguye ababyeyi bavuga ko nta mubyeyi wakagombye kwijishura umwana yatwise amezi icyenda ngo amujugunye ngo ibi ngibi ari amahano ndengakamere. Numvishije abimbabaje ariko nsubira inyuma natekereza ati wenda yaba yabitewe n'ubuzima, ariko dusanze yataye umwana yabigambiriye byahanwa n'ubuyobozi bubishinzwe. Twabyakiriye gutyo nyine uko tubibonye, tuzamurera uko dushoboye dufatanyije n'abayobozi. Turasaba ko badufasha nyine bakaduha indezo bakajya badufasha tukamufasha natwe. Nyina aramutse afashwe nyuma yakorewe bamuhana kuko nta mubyeyi ukwiye kwijishura umwana ngo amute gutyo gusa umwana utaramenya no kurya. Mukeshimana Francina wari warakodesheje ishamburete Umuhoza Josiane avuga ko ngo usibye no kuba yamutaye yaramaze kumubyara ngo kuko yashatse no gukuramo inda y'uyu muziranenge akimutwite ngo ariko agahora amugira inama. Yageze hano mu kwezi kwa mbere, ku itariki 9 z'ukwezi kwa mbere, ubwo yabanaga n'uwo musore hariya umusaza kugeraho aramutaragenda. Umukobwa ashaka kuhita agenda ngo ajye iwabo mu ngororero ngo ajye kuyikuramo. Umukobwa nkaya nicara nkamwigisha nkamubwira buryo cya umwana ari umugisha, mubwira buryo cya umwana y'umutwita kurushya amezi 9, amezi 9 wamubyara umwana ukamubonera ho umugisha. Kambwira ati rero atona byuze ati ubundi wacu uragenda kareba umuntu akakwambutsa akakujyana muri Kongo, ati muri Kongo muganga kumara n'icyumweru inda yawe akayikuramo ukazi muryeje uri muzima. Amwe nayo se muho nduzi ko nabwo bugira ngo bwiki ngo nge ngo nsinkoze mu muntu ngo mfite umutima w'inyamaswa nyina wa muntu ufite. Bamwe mu babyeyi bakozwe ku mutima n'ibyakozwe n'uyu mugore basabye ko uyu muziranenge bakagombye kumwihera akajya kumurera. Ubwo rero numvishije yuko bataye kano ka bebe ndavuga yako bamwifatiye nge. Nse cyari kinzanye se wabasha kumwonsanya n'undi ufite nabibasha mu gihe wenda gitoya ubufasha butaraboneka. Umujyanama w'ubuzima yahise yerekeza ku kigo nderabuzima cya Gihogwe kugira ngo hakorwe isuzumwa hagaragare nimba uyu mwana nta kindi kibazo cy'ubuzima yaba afite cyangwa se nyina yaba atamutaye afite imbeho akaba yagira ikibazo cy'umusonga. Mukamuhanda Serafine umuyobozi mukuru w'ikigo nderabuzima cya Gihogwe yadutangarije ko n'ubusanzwe uyu mwana yavukiye muri iki kigo nderabuzima. Ngaho kuri ubu ngubu nabo bamaze kumenya aya makuru y'uko yatawe na nyina wamubyaye akaba ashimangira ko ubuzima bw'umwana ari nta makemwa. Yasibye irangamuntu ariko nk'uko mubizi dusigaye dufite sisiteme yo kwandika umwana wavutse n'ubundi uyu mwana yavukiye hano mama yamubyariye hano. Kuvuga ngo imyirondoro ye turayifite, dufite amazina ya papa we, papa yitwa Manirarura Maurice, mama we yitwa Muhoza Josiane. Umwana we yavutse ku itariki 27 z'ukwezi kwa 10, 2023, urumva ko n'umwana ukiri mutoya. Ubundi gahunda ni uko umwana agomba konka cyangwa akonka nta kindi avangiwe
iminsi igihumbi ariko izi kanki z'ingizi ziba zibonetse umwana akaba yapfusha umubyeyi cyangwa nk'uko imva yamutaye ni ukuvuga ngo dufatanya n'ubuyobozi bw'umurenge uburyo bwo kumushakira amata amufasha y'abana bari muri ayo mezi amata yo mu rukombe ni ukuvuga ngo rero gahunda ni iyo ngiyo turi kuvugana n'ubuyobozi bw'umurenge kugira ngo dushake uburyo dufashe umwana umujyanama w'ubuzima mu gihe kimufite ubwo twakubukaga muri iki kigo nderabuzima cya Gihogwe uyu mwana aragikomeje kwitabwaho n'abaganga ndetse n'uyu mujyanama w'ubuzima mu gihe inzego z'umutekano ngo zirimo polisi urwego rw'ubugenzacyaha RIB mu murenge wa Jari bari bagikomeje guhiga bukware Umuhoza Josiane wamaze gupfumya amakigendera z'inzu twangushye ngo ni mu gihe yari yaratawe n'umugabo babyaranye uyu mwana ari we Manirarora nawe bari bagikomeje gushaka kugira ngo atange umurongo mugari w'uko uyu mwana agomba kuba BTN TV mu murenge wa Jari wo mu karere ka Gasabo mu mujyi wa Kigali Ndindahiro Valence Pap.